ngo okay murakazaniza kuri YouTube channel live official kazi n'umungu wanyu iradukunda jiva. Uyu munsi tugiye kureba impamvu abantu batsinda ku ncuro ya mbere iyo bari gukina Aviator cyangwa se izindi betting, ariko ku ncuro ya nyuma bikagenda nabi, bamwe kumva barize bagusha inzu ndetse bakaniyahura. By'umwihariko urubyiruko muri iyi minsi uri gusanga 70 cyangwa 60% by'urubyiruko bose bakina betting cyangwa se bakina imikino y'iki y'amahirwe. Benshi ugasanga bari kwiyahura, bagurishije ibyabo nibizera. Tugiye kureba ubundi izi betting zikoze gute kugira ngo nawe nuzabijyamo uzamenye ibyo ugiye gukora. Kubera icyo abantu ku ncuro ya mbere bararya, buri muntu wese wakinnye betting azakubwira ko ku ncuro ya mbere yari amafaranga kandi akarya udufaranga dufatika. Ese kubera iki ku ncuro ya mbere turya, ku ncuro ya kabiri tugatsindwa? By'umwihariko uyu munsi ndibanda ku rubyiruko cyane nyine. Wowe nimba uri umujene n'abasaza nabo basigaye babijyamo, n'abagore n'abakobwa, ugasanga umwana w'umukobwa yahaye abahungu nawe ari kwibetingira. Uyu munsi tugiye kubabwira ingaruka zabyo, mbabwire n'abantu bari amafaranga menshi namwe sinari kubabwira, babwire ariko n'abariwe menshi, babwire n'uburyo izi application cyangwa se izi betting zikoramo. Uyu munsi turibanda ko bita Aviator cyangwa se akadege. Uzumva abana benshi bo muri iki gihe abajene b'ikigihe bose bibereye abapilote. Sigaye wumva umwana ngo ngiye mfite indege wakina, ugasumva umwana yigwa agurutsa akadege, yirirwa twaye indege, ugasanga urubyiruko twese twibereye abapilote. Ubundi mbere ku ncuro ya mbere turi gukina iyo uri ku betting uratsinda kabisa. Ku ncuro ya mbere uratsinda. Ibi ngibi iyo utsinze rero bihita bigushora noneho gukomeza ugakina, ukumva ko ari wowe urenze, ufite amahirwe nyine, ugira amahirwe ngo uri umuntu urenze, ukiyemera ku bandi, n'aba bandi babitinya ugatangira kubaza kugira ati dore ahantu bakura amafaranga, ugaguramo agapantaro nyine, ukumva ko ari ibintu byiza cyane. Ibyishimo bikakurenga ukagira icyo bita dumapine. Iyi dumapine nyine ni ukuntu umuntu agira ibyishimo birenze cyane. Ubwo rero iyo utsinze bwa mbere urishima nyine, ugashishikara byaga ukavuga ati iyi game ahubwo cyangwa se ahangaha niho hari umuntu yakora amafaranga atikoreye atavunitse nyine ukishima bya danje. Ikindi kintu cya kabiri rero, ubundi izi betting zifite system ikora ku nyungu z'umukoresha. Bituvuga ku nyungu z'umukoresha, ubundi Aviator ifite icyitwa RTP, returning to players. Ibi ngibi reka mbaho urugero. Iyo nureba iyo ufite nka 95% bivuze ko igihe cyose bafataho 5% by'amafaranga yose. Nimba warakinnye urugero, nimba warakinnye nk'ibihumbi 10, nimba warakinnye nk'ibihumbi 10, wowe ukarya nk'ibihumbi bingayera, ukarya nk'ibihumbi, reka twumve, ukarya nk'ibihumbi 7, urumva ko bariye gusa baba baragiye batwara hangahe. Ushobora gusheta bwa mbere bakakurya ukarya nk'ibihumbi bingayera, ibihumbi nka 2 washetse nk'igihumbi, so ibihumbi 2 noneho bo bajya kukurya bagatakurya nk'ibihumbi 3. ubwo se kuko bo washokiwe cyane rero, ubwo baba bafite icyo bita RTP, returning to players. Nyine urumva ko iyo bavuga returning nibyo bindi baguhaye biba bigiye gusubira iyo byavuye n'ubundi. Ibyo bivuze ko n'ubundi mu gihe kirekire uzatsindwa, nimba nyine bazagutsinda. Rero n'ikindi Aviator ikwereka amaretipo. Bundi Aviator abantu bayikinnye nanjye narayikinnye sinababeshya, ubu ugenda ubona mu bikubo, ni indege iri kugenda yirukanka, ukabona ibikubo amafaranga nimba kize 1000 ukabona kisa kigira muri 20, byikubye 20, byikubye na 50, byikubye n'100 nyine, amahirwe ukabura ukuntu hitamo nyine. Abari biko biginza cyane ukavuga ati mbashe nk'igihumbi ukabona byikubye kuri 20, ubwo mvana amafaranga menshi cyane 20, 50, ukavuga ati none ngiye kumukire ahanga ngiye kubikora. Ikindi cya gatatu, zino application cyangwa se zino betting zifite icyo bita crash. Ubundi ibi ngibi mubona nubwo kurya kuriya ubona byose ntabwo biba ku buryo butunguranye nyine ngo ngiriye ngo iyi ngo ni imana ngo ni probability weya ni baba barayipanze kuriya nyine, ni program iba yarayipanze kuriya. Abantu benshi bavuga ati uzakunda kuvuga nayo bavuga ati ngiye man ngende umupate nanjye ibintu ndabizi, ndabizi man. Aviator se ku ncuro ya mbere ngo Aviator ngo uyifata saa 9, ngo Aviator ngo uyifata ngo saa 8 z'ijoro, ngo saa 10. uzajya umva nyine abantu bigize abahanga ngo, ariko baba bakubeshya kabisa, kuko Aviator zikoresha bita algorithm. Bundi algorithm cyangwa se nibyo bita probability. Yes, na probability irakora, gusa nyine probability ikunda gukora ku match cyane kuri by'umupira, ariko iyo wafashe akadege bakoresha bita algorithm ni ibiri gukoresha hariya, cyangwa se gahunda ziba ziri imbere mu mikino nyine nka match nyine iziriya byo hariya ho nyine yuriwe uburiwe, ariko ni yuriye uburiye, ariko birabyo indege kuruta indege. Hanyuma indege ikagenda cyane, birabyo biba byarapanzwe na company, n'amafaranga ubundi bari gusubira kuri company. Izo nigo baba bafite nyine amafaranga yabo n'ayawe ndetse
yisubire kuri kampani. Ikindi cya kane rero, ubundi gutsinda bwa mbere bituma umuntu yishora nyine agashyiraho byose, agashyiraho n'ibyo bita ngo ari ibintu bajya bavuga ngo tunywe resi, ariko we aragenda agashora inzu, imyenda, bogisi, ikintu cyose akagishora. Iyo umuntu atsinzwe rero cyangwa se atsinda bwa mbere agira ngo afite amahirwe menshi, ukabona umuntu yigize umuntu urenze ngo mani igihe narababwiye ati narababwiye ngo ibi ni ibintu byanjye, ubundi nyine ngo iri ni igeno ryanjye, niko bahita bavuga ati iri ni igeno ryanjye. Oya, ntabwo ari igeno ryawe. Noneho ugahita wongeraho akandi ukavuga ati njyewe se njyewe nakiniye byinshi mani, zikino ngende umusaza, bino bintu nabigiyemo kera cyane. Ubwo rero icyo uhita ukorwa nawe icyo gihe uratsindwa, kuko ntabwo waba urutsinda icyo gihe. Nawe iyo utsinzwe rero, igitsinzwe ni iki kiba rero, wari wa muntu bazi ko utagitsindwa, ugine waberetse ko niyo natsinzwe. N'igihe umuntu atsindwa kuko amafaranga aba ari menshi, ukavuga ati ntabirenze, icyo gihe ushaka kongera kugarura nyine ya mafaranga bagize ute bakuriye, nabwo ukongera ugatsindwa, usoza n'ubundi watsinzwe nyine, ubona ko uri mu gihombo cyane kugenda ushyira amafaranga menshi kugira ngo uyagarure. Ibyo rero nibyo bintu byibereye mu rubyiruko rwo mu Rwanda. Si mu Rwanda gusa, ni hose, ni kuri isi yose. Gusa uyu munsi nyine naje kugira inama urubyiruko ruba mu Rwanda, abajene bagenzi banjye, abakobwa bashiki banjye, ndetse n'abasaza nyine, ari abasaza n'abakecuru nabonye nabo batangiye kujya bakoresha zino betting. Ikindi cya gatanu gituma rero Aviator ku nshuro ya mbere utsinda, ubundi zino Aviator cyangwa zino betting, iyi Aviator igufashisha ubundi kubura ubwenge vuba, icyo bita addiction, kubatwa nyine, ugajya mu bintu bikakubata. Dore ubundi ko umukino uba uteye, indege biri kwihuta, wumve iyo indege iri kwihuta, imibare iri kugenda izamuka, niko akadege kakagenda kihuta, ntabwo kagenda kihuta cyane, gusa nyine uko bikuba kugenda byiyongera, ako kagenda kiyongera, imibare igenda izamuka nyine, ubwo n'ibiko bigenda byiyongera. Amasegonda make yo gufata icyemezo nyine, bagenda bagwa amasegonda make yo gufata icyemezo, ntabwo uba wabitekereje uvuga ati se magarike nora aya mafaranga ndetse cyangwa se nkomeze hejuru, aya mafaranga ni makeya, ntabwo ariyo nashoye. Washyizeho hasi no hejuru, abantu bagenda betting hasi no hejuru, hari no betting hamwe honyine. Amajwi n'amabara menshi cyane biba bigenda biri muri ekara yawe cyangwa se muri telefone yawe, byihuta cyane, ari byo bita crash nyine, ukabura icyo uhitamo. Noneho ibyo ngibyo byose bikaramukana bya bindi washyizeho nabyo bibuze, ushaka ngo bizamuke ngo bigere mu bikuba bigize ute biri hejuru cyane. Iyo utsinzwe noneho ikiba ni iki, iyo utsinzwe akadege karakomeza kakazamuka, n'ubundi kakazamuka, tuvuga ati reba sha kageze nko muri kanga, kageze nko mu gihumbi, cyangwa se wakuraho uvuze ngo ukuye ngo 10,000, ugasanga n'ubundi kakomeza karazamuka kagira nko mu bihumbi bingahe, nko mu bihumbi 10, kandi wakuyeho kageze nko mu 10, nko mu gikuba cy'10, kavuga ati none ndaza kukareka. Ubwo hari akageze mu bihumbi 10, ndaza kukareka kakomeze kazamuke, kerata gapfira nko mu 5,000, mu gikuba cy'5,000, ahubwo waba ugishyira amafaranga menshi cyane, wizeye ngo urahita urya menshi, noneho cyane tunabireka kakaba karongeye kahita kakurya, noneho ugahita wabara cyane. Ubundi naje guhita nibariza ChatGPT, ndayibaza ati se ubundi kuki nabaje ngo do you think betting is a good idea for youngs or for people? Umva ukuntu bansubije rero, betting ituma umuntu atakaza amafaranga menshi kurusha ayo atsinda. Aho ushobora gutsindira amafaranga menshi ukavuga ati ngo ugakomeza ukabikina nyine ibyo ngibyo, kuko ikintu zina application zikoresha cyambere nicyo bita addiction, kubata, ziragenda zikakubata, ukavuga ati nimba narari 1,000 ejo nzarya 2 bikakubata nyine. Ikindi betting, ikindi cyo GPT yarambwiye ngo betting ituma nyine ubimbata, nkuko nari mbivuzanga, uba addiction, ibintu byihuta, amajwi, amabara, nawe uri kureba muri kureba aho ngaho se nyine abarimo amabara menshi cyane, ibikini bicya amajwi, none ni ibintu biba biteye ubwoba nyine, kandi bishobora kwangiza ejo hazaza h'umuntu nyine. Iyo nama ari kungira ChatGPT, ndababwira ati se barambwira ngo betting ntabwo ari ubucuruzi, ahubwo ni umutego. Nabyo turaza kubera impamvu uburyo betting ari umutego nyine. Ubundi ubucuruzi ugenzura nyine inyungu, ugenzura n'igihombo, ariko muri betting ntacyo igenzura. System iba yateguye ngo ikurye amafaranga, cyangwa se iguhe make kurusha yikurye. Ngiye ni kongo system ziba zikora. Ikindi cya gatanu cya GPT yaje kubigira inama urubyiruko, nanjye ndimo. Betting ikindi yaje kubimbwira, yambwiye ngo rero ngiye cyo mbona rero, betting si igitekerezo cyiza ku muntu uwo ari we wese, cyane cyane urubyiruko.
kandi niyubaka ejo hazaza. Wabyumvishe, iyo ni inama ya betting. Nahise nyibaza ati noneho nimba mubwiye ngo betting ni mbi, umaze kunsobanurira ngo betting ni igikorwa kibi, iki kibazo noneho nayibajije namwe ari igihe mujya mukibaza. Nabajije ngo okay, none se ni kubera iki nyine leta yemerera betting gukorwa kandi betting atari ubucuruzi ahubwo ari system iyobya abantu? Nta kiza cya betting nyine muri make, kuki leta yemerera betting gukora mu gihugu? Umva ukuntu bansubije. Impamvu ya mbere leta yemerera betting ko zikora, leta ibona amafaranga menshi, ibyo bita tax revenue. Iyo betting yemerewe, abacuruzi bayo bagomba kwishyura icyo bita imisoro cyangwa se amataxi. Wabyumvishe? Ese impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri, noneho leta ishaka kugenzura aho abantu bakinira. Leta nyine bivuga ati nimba mukoresha Aviator igomba isore, turabizi nta kibazo ahangaha, nta kibazo mugende mu bakinira, uyu nguyu yatanze umusoro, ubwo Aviator ifite abanyarwanda bangahe, ubwo mugende mukine nta kibazo. Inyungu z'ubukungu, igihugu gihagaze ute, igihugu byari bimeze ute muri iki gihe, amafaranga y'igihugu ari kugenda yongera. Ntabwo nyine bavuga ati ngo bino bagiye guhita bifata ngo bazikore ngo betting, kandi zirasora kandi zisora amafaranga menshi cyane. Gusa nimenya ko amafaranga basora ari ayo bakura mu baturage n'ubundi b'ibyo bihugu, ndetse nyine urumva ko tuzabikoraho, tuzabiganiraho ubundi munsi. Ikindi cya kane ChatGPT yaje kubimbwira, yambwiye ngo leta ikeka ko abantu bazakoresha ubwenge. Wabyumvishe? Ubundi leta ishaka kumvisha abantu ko betting ari ubucuruzi cyangwa umwanya w'imyidagaduro, ariko ntabwo iburira cyane urubyiruko. Nyine ntabwo uzumva abapolisi bakunda kuzatubwira ati ngo nimunywe inzoga, ngo munywere si, ngo mukore ibi. Ntabwo uzumva ngo nimusambane, ariko ntabwo uzumva leta iri kuvuga ati, cyangwa se abayobozi bari kuvuga ati ngo mureke gukina, mureke kubetinga. Bo baza bavuga ati muzi ubwenge, n'ubu betinga menshi bakakurya ntibikureba. Gusa rero nk'uko nababwiye, nabasezeranyije ndababwira ati ese nabaye abantu bariye amafaranga menshi muri betting cyangwa se muri imikino y'amahirwe. Tugiye guhera ku munyamerika bamwita Chris Moneymakers. Uyu Chris Moneymaker ni umunyamerika nyine yakinnye umukino cyangwa se yabetinze kuri iyo twita nka pokers, nk'uko turi kuvuga ngo Aviator, ngo winner game, gorira we yabetinze kuri iyo bita poker. Uyu mugabo rero w'umunyamerika yatsinze iyo bita World Series of Poker muri 2003. Yatangiye nk'umuntu usanzwe nyine nk'uko nawe wafata telefone yawe ukabetinga. Yashoye amafaranga angahe? Yashyize amafaranga amadolari 40. Ubwo amadolari 40 ni amafaranga 40,000 by'iki by'amanyarwanda, ni hafi 50,000 aho ngaho nyine. Amaze kuyashora kuri application bita nyine satellite online tournament, yarabetinze ako kanya cyangwa se aho ngaho icyo gihe yahise atsindira amafaranga amadolari 2,500,000 by'amanyamerika. Ni amafaranga menshi cyane. Tuvuga 2,000,000, ubwo nawe nyine murabizi ko ubu ngubu idolari rimwe riri kuvunjwa ngahe 1,200 y'amanyarwanda. Uhita ukuba wumve amafaranga yariye 2,250,000 by'amanyamerika. Nyine inkuru ye yatumye noneho poker iba ikundwa cyane ku isi. Uyu mukino wa poker abantu benshi baracyawukina n'uyu munsi, dore ko n'uwa kabiri nawe yatsindiye muri uyu mukino wa poker, bamwita Byron Kenny. Muri uyu mukino wa poker wa Amerika, nawe uyu nguyu Byron Kenny ni umwe mu batsinze muri poker benshi cyane ku isi, aho yari afite inyungu zirenga 55,000,000 mu matsinda atandukanye ya poker. Urumva ko nyine dusoreze kuri uyu nguyu wabetinze kuri football z'Ubwongereza, Europe. Ni abantu benshi nyine bagiye batsindira amafaranga menshi cyane. Gusa icyo ugomba kumenya, abantu batsinda cyane ni bakeya nyine ugereranyije n'abatsindwa. Usanga 90 kugeza kuri 95% abakina betting nyine batsindwa, ugasanga 10% aribo batsinda. Urumva ko rero betting ntabwo ari ikintu cyiza cyane. Reka turebe n'abatsinzwe amafaranga menshi cyane cyangwa se abariwe amafaranga menshi cyane ku isi. Harimo nk'uyu nguyu bita ariko. Ni umunyamerika yakinnye poker, akina n'iyo bita casino, aho yari yashese 50,000,000 kugera kuri 60,000,000 z'amanyamerika. Umva aya mafaranga. Uwa mbere twavuze ko yari yanga yariye 2,000,000. Ngaho umva uyu nguyu wa mbere yariye 50,000,000 na 60,000,000 kugeza kuri 60,000. Ngaho umva muri casino mu myaka 3 yariwe mu myaka 3 amafaranga yariwe mu myaka 3.
aya mafaranga niyo bafashe bagenda bagabanya baranakubwiye bari amafaranga menshi ngo wariye menshi yariye miliyoni 2 uyu ngo bamuriye miliyoni 50 urumva ukuntu baba baragiye bunguka. Uwa kabiri wari amafaranga menshi cyane muri betting nawe yarawe muri casino iyo bita in Las Vegas, ubwo nawe murahazi cyane aho ngabo mwita Thales Watanabe umunyamerika nawe yariwe miliyoni 127 z'amanyamerika. Ngamva amafaranga bagenda baribwa. Uyu wa gatatu bamwita Kureba, ubwo nituvuga wa gatatu yego ni umunya Australia yakinaga bita Burgering Users yariwe miliyoni 30 z'amadolari ya Amerika. Uwa kane ni n'abantu cyane bagiye bari nyine betting ahanga cyo bashatse kwereka abantu 90 kugeza kuri 95% baratsinda iyo bakinnye, abandi 5 kugeza kuri 10% bo bagira ute baratsinda. Ubwo rero nimba uwumva wumvishe ndabakunda cyane rero niba mu ngwageza kunta Jiva nuko ugende ku subscribe. Ciao.